Nejejwe hafi n'amaraso ye, ubu sinkigenda niganyira, ndi umwana w'Ihoraho. Watubwiye ko mu gushaka kare cyangwa se mu gushaka icyo tuzaba cyo dufashwa no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Ariko muri iki gihe urubyiruko dufite ibintu byinshi biturangaza bigatuma tudasoma ijambo ry'Imana. Ese ni iki twakora kugira ngo turyoherwe no gusoma ijambo ry'Imana, cyangwa se kugira ngo twumve uburyohe buri mu ijambo ry'Imana, kugira ngo tuyoborwe naryo? Uzi impamvu mutaryoherwa naryo? Nuko mutaraba abana b'Imana. Ufashe inkoko ukayiha amafiriti, ishobora kuyarya kubera ubushoberwe, ariko ushobora gutondeka amafiriti hano, ugatondeka n'iminyorogoto hariya, inkoko igaca ku ifiriti ikirira iminyorogoto kuko ikunda iminyorogoto kuruta. Rero mwebwe impamvu mukunda biriya ntimukunde ijambo ry'Imana, nuko mutari abana b'Imana. None se nkubwire ngo iki? Nta kindi kizatuma ukunda ijambo ry'Imana uretse kumenya inyungu ufitemo no gukunda ibyiza byaryo. Iyo uri umwana w'Imana ukunda ibintu by'Imana, ukunda indirimbo z'Imana n'izindi urazumva, nanjye ndazumva. Iyo ngenda mu modoka ngenda numva radiyo, indirimbo zigezweho ndazumva, si cyo kibazo, ariko ntizintwarira umwanya. Ijambo ry'Imana uzarikunda iyo uzi inyungu zaryo. Ariko reka nkubaze ikibazo. Ugira telefone? Ujya ureba WhatsApp? Ujya ukoresha microphone n'abandi babyumva? Yego, ndayireba. Ujya ujya kuri Facebook? Facebook. Yego. Ubona Instagram ujyaho? Ndayibona. Byose ujyaho? Yego. Iyo urangije kureba se urarya? Urarya? Iyo ndangije kubireba? Urarya? Ujya urya? Ndarya. Kuki urya se? Kuki ubona umwanya wo kurya? Kuki mbona umwanya wo kurya? Nuko bitunga umubiri. Bitunga umubiri. Gusa ntiwumva bya bintu nakubwiraga. Wowe ubona umwanya wo kurya umuceri n'amafiriti bitunga umubiri, ukabura umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana ritunga ubugingo. Rero ubugingo bwawe burananuka, ukabyibuha mu mubiri, ukananuka mu bugingo. Gusa urumva si ibyo nakubwiraga, ntabwo wabyumvise. Noneho buriya abantu benshi ntabwo bajya bamenya yuko uburyo usoma ijambo ry'Imana n'uburyo uribamo rigaragaza uwo uri we. So niba ijambo ry'Imana ari kubihira ariko ukaryoherwa n'umuzika na filime, ubwo nyine uri uw'isi, iby'ijuru ntibikuryohera. Rero uzavamo ba bakristo bo mu minsi ya nyuma bakunda iby'isi kuruta uko bakunda iby'ijuru. Ubwo se urumva nyine ahubwo ubitekerezeho. Ndabizi wabarizaga abandi, ariko ubwo nawe wumviremo.